Neza. Nakubwiye. Ukuri neza. Cyane, nakubuze nyine mvuye gusuhuza mushiki wawe hari inyuma, ntabwo nari nzi ko yacyari aho ngaho. Icara hasi nkubwire rero. Okay, inshuti zanjye rero zivuye hano, zimaze kuva hano zisanga nababaye, maze ngo icyambabaje ni ikihe? Ni ikihe se nawe? Akavuyo kabaye hano k'abakobwa sha, nyine byambabaje. Cyakubabaje? Yes. Ariko byose ni wowe. Oya, ubwo niba ari njyewe nyine icyanzakihana, gusa nagiraga ngo nsigire umutekano. Uba ugiye mu rugo, njye nzagamba kuri bayifone, nindangiza nyine tuganire. Nakumva. Okay, niba naje wenda uteze, wenda nta gatike ufite, kaze ngo uhereze amafaranga utege, ariko ebana nsigire amahoro nyine tu. Nta kibazo, ndayaguha. Okay, uba wigendeye, akira ubuceri byo gutega moto hariya hirya ku muhanda, wigendere. Wakoze kuza kunsura, okay. Nta kibazo nyine, turi kumwe tu. Sawa sawa. Salama sister. Amakuru se? Burya wari uri hariya mu gikari? Wa mukobwa se unsezeye yavuye wa mwamuri kumwe? Iyi namubonye. Amubonye? Sha, uriya nyine n'umukobwa mani waje aha ngaha ari kuntera stress n'undi mukobwa wa musheri wanjye mwana. Uzi ko yari amumbujije mwana? Zitagenze neza. Sha, nyine ukuntu byagenze. Sha, sheri wanjye nyine yaje kunsura, nawe ngiye kubona baraje. Asetera akava hano mu rugo, ibirori babikuyemo iki n'iki, nyine byabaye indangi. Nese kamuvenzi ko nzi neza ko nibyo iri aha hanze inahita tworoheye, wamishe kamwe ugakunda umukobwa umwe, hari ikintu byaba bigutwaye? Ahubwo ngira inama, nanjye mfite gahunda, genza nta mupira wanjye urumva w'imbeho, njye kureba shanye musabe imbabazi, reba ndamujyana no ku mazi kandi abizi aremeye. Guruka guruka. Cyane ko. Genda genda. Okay, sawa, reka ngende, genda ujye mu rugo ukore imirimo, ndagiye. Sawa. Ha, naguze agapira keza mwa bantu, shira aremera tu. Squad aho ugiye muri Sevarate ni ikirori, ni igikwe, ni igikwe, yewe ga yewe. Sha, uyu munsi arampa imbabazi tu, walayi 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 wala kibaru. Abatayubahirije abameze utera. Allo, meze bite chérie? Uri hese? None sa nsanze hano mani nkakubwira mu mujyi, nsanga mu mujyi nkubwire. Bite jama? Isamani. Sha, wa mukobwa arambonereje mbe mwa. Kaducara tuguhaye. Ah, natwamaye mwa. Ndamutegereje ngumye no hanze y'igipangu. Reka tujye mu mujyi. No kubera ari umukobwa mukuru dushobora kuhamusanga. Sha, tugende. Uzi ukuntu bijya biza buri gihe ntegereje iyo ntaye. Baby, bimeze bite? Meze neza. Ni amakuru? Amakuru ni meza. Wari umeze neza, nta kibazo. Nari meze neza. Ese wari uvuye he? Sinari mvuye kureba mu gipanu wa ruguru, ariko nyine tu bimbereye ingaro umwana. Ntabwo umubonye? Sha, ndamubonye, ariko nyine tu arankatiye rimwe bitabaho. Ese ko waje wambaye neza, gukate se gute? Sha, arankatiye mani, ngo hari ikibebi nyine ngo ariho tu, njye yarankatiye. Nyamara mani nta n'ikibazo, ntabwo mwaba mukwiye gusenya. Mbese iwawe ni? Sha, nyine ni umutipe witwa Lucky. Atuye hariya haruguru. Sha, njya mwumva ariko sinzi, sha ntabwo mba nzi staff z'ukuntu ziba zihagaze. Sha, gusa Ako ni nyine umutipe. ndavuze ko twaramuka ati. Nibyo. Sha, gusa Twaramuka ati. Nta birenze tu. None se ubwo tubonane ryari mani mu Ntabwo mapu fresh? akanamba tu. Ntabwo Akanamba. akanamba. Akanamba ntarebe. Wenda ndaza kukwandikira akanamba ukanyohereza nta kibazo. Kuri WhatsApp nta kibazo. None se ako mu rugo ntarebe nyine. Mu rugo nta kibazo. Se wari wagiyeyo nka ryari? Nazindutse mu gitondo saa 3. Ibaze. Kandi yari wamuhamagaye. Namuhamagaye umva bro. Ari ntabwo wabyumva tu. Sha ntabwo ndi nyine umva. Sinzi nyine ubwo ngubwo. Ni wowe uzambwira nyine uzambwira. Ahubwo we andika nimero yawe. 078. Dore wa mukobwa. Buriya koko. Bite? Uraduhaye hafi. Ndayabaha? Kumana yanjye. Nese uko nari nzi mfite mwambabariye. Tumazemo igihe kinini rwose, uraduhaye hafi. Ntabwo ducika. Mureke basi ndabazanira mu kantu. Oya oya, turayakeneye, turayakeneye natwe. Ngira ahantu twima ibiceri byacu. Ibiceri byanyu nangahe? Ni desi. Mwese mwakire. Turakoze. Byabaye. Ukuntu nawe nababuze. Ni ubwa mbere utubonye? Ni ukuri ntabwo ari ubwa mbere, ariko nawe nababuze pe. Sha, uzi ukuntu usigaye usa Ngase neza. mumerekeze njye kuri asheri wanyu. Ugiye kuri asheri wawe? Ngiye ku musare n'igihe yadukaraga n'akantu. Niba harimo akantu mani tugenda, n'ubundi turi gutembera. Jesse, muje kundeba bakatwikomereza hari imbere, igiye kubakura akantu nyine. Nose bazama muvuye hese? Sha twari tuzi hano hepfo mani turi gutembera nyine kabisa. Sha nanjye urabona nyine ndi gutembera na chéri wanjye muri uyu muhanda nyine, nawe urabyumva. Wamwitashe bya danger mani. Chéri wanjye se? Erega urabona twese turi urungano, nta kiba bitwaye n'aba ngaba ntaribi. Ariko uzi ko nuriya muhungu baneretaga? Reka. Niwe. Tukagira inkuru. Nukuri nabonye niwe. Kandi kubona kumwe n'uri mukobwa. Keza uzi yuko nanjye uyu nguyu ari wa mukobwa hano hari umugabo. Nanjye mutoki nanjye ikigo kubanza nkizi. Reka. Sabwo ni cyewe. Umva mani, wowe umva mureke gutongana. Aha ngaha ntabwo twaza kumenya tubisobanura, sibyo? Niba wenda ndigiye babonye ari abasheri, njye nanjye ntabwo muzi, uranzira? Ntabwo muzi. Okay, uranzi mani? Kidakuzi mani, nse nkubona gutya. Kibona kumbona. Muzi kuri kako bakuvuga ngo uri chef wa quartier. Ariko urebye nyine ndimo ndaserukana inshuti zanjye ngiye kuzigurira akantu, tureke gutinda mukomeze urugendo rwanyu. Ibi ngibi by'uyu mukobwa muzabisuramo nyuma, nta kibazo. Ntabwo birangira umukobwa. Reka.